Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muvandimwe mu Islam, ese waba uzi inkomoko ya cake na bougie ndetse n'umwotsi uzamuka nyuma yo kuyizimya? Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Bivugwa ko mu gihe cya kera Abagereki bagiraga ibigirwamana byinshi. Mu rwego rwo kubitambira no kubishimisha no kubiha agaciro, bagakora amakeke agiye atandukanye kugira ngo babitambire ndetse babisabe ibyifuzo byabo. Hakaba hari n'ikigirwamana cy'umwihariko bajyaga bakora keke y'ikizeru. Icyo kigirwamana bagisengaga mu gihe cy'intambara. Icyo kigirwamana cy'ikigore cyitwa Artemis, Abagereki bagisengaga mu gihe cy'intambara, bagisaba intsinzi ndetse n'ibyifuzo byo gutsinda. Bateraniraga hamwe rero mu ijoro, bagakora keke y'ikizeru isa n'ukwezi, dore ko icyo kigirwamana gifite symbole y'ukwezi. Hanyuma bagacana bougie, bagasenga, bagasaba ibyifuzo byabo, hanyuma bakazimya bougie, wa mwotsi uzamutse ukazamukana amasengesho n'ibyifuzo byabo. Muvandimwe wa Islam, nyuma yo kumva inkomoko y'iyi keke ndetse na bougie no kuzimya n'umwotsi uzamuka, ngira ngo hari ibyo ugiye guhindura. Ndagushishikariza nyuma yo kumva ibi bintu kuba wareka kwisanisha n'abo Bagereki basengaga ibyo bigirwamana, dore ko twe Abayisilamu twahaye igihango Uwiteka Allahu subhanahu wa ta'ala ko nta kindi tuzamubangikanya n'icyo ari cyo cyose, tuzamusenga wenyine gusa. Bigeze ku bandi rero nabo babasha gusobanukirwa inkomoko n'imva n'imvano y'aya makeke twirirwa dukora cyangwa se twirirwa dukoresha mu minsi y'ibyishimo, cyangwa se mu minsi tubona ko ari iy'ibirori, mu minsi tubona ko ari mikuru. Nyamuneka tugerageze kwirinda icyo ari cyo cyose cyatuma dutakaza ukwemera kwacu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.